Iyi mpanuka yabaye mu masaha ya saa 8, ariko birumvikana ntabwo tuzi neza iminota yabereyeho, ariko byabaye nyuma ya saa 8. Twari mu karere, twabimenye kubera ko njye nari nagiye mu muganda. Rero iyi kamyo ikaba yateje impanuka, hakagira abantu 11 babura ubuzima, cyakora hakaba hari n'undi umwe uri mu bitaro urembye. Muri studio Niyonsenga, ariko ku murongo wa telefone ndi kumwe n'umunyamakuru wacu, akaba ari Tuyishimiye Jacques, ari i Rubavu, akaba ari nawe wadukurikiraniye iby'iyi mpanuka. Jacques, wiriwe neza? Reka twihanganishe imiryango y'ababuze ababo mu mpanuka yabereye ku bitaro bya Gisenyi, ariko kandi tunifuriza ibihe byiza abakunzi bakaba bari muri Kigali, mu ntara n'ubundi Burasirazuba, Iburengerazuba, Amajyaruguru, Amajyepfo. Rero nko kwa Kicukiro ni umuhanda umanuka cyane. Nituvuga ngo umuhanda umanuka cyane, mwumve ngo ni ahantu haba hamanuka cyane, dore ko mu minsi yashize hakunze kujya hagaragara impanuka kenshi na kenshi ziterwa n'uko wenda usanga bamwe mu bashoferi bamanuka, gufata feri rimwe na rimwe bikaga, cyangwa se imodoka ikagira ibibazo bigiye bitandukanye, bikaza gutuma habaho impanuka. N'uyu munsi rero ngira ngo wenda ni kubw'amahirwe makeya, murabizi impanuka ziba zitateguwe, kuko wari ibintu ziri umushoferi n'urwo rugendo warusubika kugira ngo wirinde impanuka. Ni nayo mpamvu yitwa impanuka. Impamvu yitwa impanuka ni uko ari ikintu kibaye gitunguranye. Tukaba rero twaburiyemo abantu babuze ubuzima muri iyi mpanuka bagera kuri 11. Bamwe bari mu modoka yagwiriwe n'iyi kamyo, abandi ni babiri bari bari kuri moto, hanyuma undi umwe akaba yari ku muhanda agenda n'amaguru. Rero iyi kamyo ikaba yateje impanuka, hakagira abantu 11 babura ubuzima, cyakora hakaba hari n'undi umwe uri mu bitaro urembye ariko uri gukurikiranwa. Birumvikana twaje kumenya ko ababuriye ubuzima muri iyi mpanuka ni Abanyarubavu. Tuboneyeho umwanya wo kubihanganisha. Ni abantu bamwe bari bavuye gusenga, bataha mu murenge wa Rugerero. Ubwo rero birumvikana iyo bimenyekanye, kuko abantu baba batunguwe, baraza bagasanga, bakaza gukurikirana, bagategura n'uburyo bwo kubaherekeza mu cyubahiro.